we muganga mukuru niwe gisubizo cy'ibibazo twibaza uyu munsi kandi ni ushobora gukiza indwara zinyuranye tumwambaza tube bugufa dutsindira ibyorezo tumwegurira imitima yacu maze igengwe nawe ambaza Yesu niwe ushoboye gutsinda ibyorezo kandi niwe gakiza kacu mu bihe bigoye nubwo coronavirus icengeje iyi si yose ariko umuntu ufite Yesu aba afite byose ambaza Yesu niwe ushoboye gutsinda ibyorezo kandi niwe gakiza kacu mu bihe bigoye nubwo coronavirus icengeje iyi si yose ariko umuntu ufite Yesu aba afite byose. Ariko umuntu ufite Yesu aba afite byose.